Ni karibu rero waba wicariye aho mu ntebe. Ndiyicarana se muri salo njyenyine kubera iki? Nanjye reka nzaho mu cyumba twicarana. Kandi nari ngiye kuza aho muri salo nanjye. Nusubira muri salo turongera dusubirane. Mama yangu. Ntiwambwiye ngo ntumeze neza ra? Hariya muri salo niho mbika utunini twakwifashisha. Ugize ngo niyo mpamvu nagira ngo nzaho muri salo mbareho ngusanga. Ese wagize ngo uburwayi mfite nubwo kunywa ibinini? Ahubwo genda ndumva aha mu cyumba hiherereye ariho wamvurira. None se nimba urembye kuki utaje ku kigo nderabuzima ko ariho dufite n'ibindi bikoresho twagufata n'ibizamini? Ntabwo nkenera ibizamini rwose. Urebye ni nk'umunaniro mfite umereye nabi. Wagombaga kuryama ukaruhuka rero. Burya kunywa imiti yo kwivura umunaniro si byiza. Urumva buriya abarimu twaragowe. Reba nawe kwirirwa uhagaze imbere y'abana wandika ku kibaho usakuza nabo mbese utaha wananiwe. Mama yangu. Ine nibyo nakubwiye, igihe cyose wumva ufite intege nke kandi ubizi neza ko ari umunaniro. Burya uba ukwiye kuruhuka. Nk'ubu ntabwo byari ngombwa kuza kunsura utameze neza. Oya, numvaga mbonye umuntu nkorera ka massage byamfasha. Kuko urumva hanini ni imikaya iba yananiwe kubera kwirirwa mpagaze. Nimba ari massage yo nta kibazo, ndumva afite pomade hano nayigukorera. Ntiwumva rata? Akira mfasha rwose. Gukuramo ishati se? Kubera kuzamura ukuboko cyane nandika, ndumva ibitugu ari byo binanirwa cyane. Ndagira ngo rwose nkure muhere mu bitugu manuka mu mugongo hose, niyo mpamvu nkuyemo aka gashati. Reka nze ndebe umuntu natumye kungura ibintu mu mujyi, noneho ndakumasa neza ngarutse mfite umwanya uhagije. Cyangwa ubanza umasa igice kimwe noneho uze kumasa ikindi gice uvuye kureba uwo muntu. Oya, massage igira umumaro nigendeye rimwe. Mukanya mpamagaye ambwira ko ageze hafi. Reka njye kumureba nze kumasa twisanzuye. Ngaho genda umurebere rubanguke. Ese ubwo ibyiza si uko ujyana imodoka ukihuta. Chop rice.